Ese kurya umugati buri gitondo ni byiza? Ese birabyibushya cyangwa se bituma umuntu ananuka? Iki ni ikibazo nanone nabajijwe n'undi mukunzi wacu akibariza kuri email. Ndamushimira rero umukunzi wacu watubajije iki kibazo. Niba nawe wibaza ikibazo ku mugati, niba urya umugati buri gitondo, ngiye kuguha igisubizo. Nyemerera mbanze ngushimire kuba waje kuri Aduhire Channel, ni iby'agaciro gakomeye, njyewe mbibona nk'ibintu bikomeye kuko waje kwifatanya nanjye kugira ngo twubake umubiri wacu, tugabanye umubyibuho, tugire ubuzima bwiza. Niba utarashyira like kuri iyi video, ushyireho like kuko niyo nkunga uba unteye, ni ubuntu gushyiraho like, uratuma iyi video igera ku bantu benshi bafite imyumvire nk'iyacu. Rero reka ngusubize ikibazo wa ufite nawe kijyanye n'umugati. Ese kurya umugati buri munsi buri gitondo ni byiza? Ese bituma ibiro byiyongera, bigabanuka, bigenda gute? Ni byiza ko nkurya buri munsi cyangwa nimba ntawuryaga nkurye? Igisubizo ni kimwe, kiroroshye, ni iki ngiki. Umugati uba mubi bitewe n'uburyo wawuriyemo, kandi ukaba mwiza nanone bitewe n'uburyo wawuriyemo. Hari kandi ubwoko bw'umugati, ubwoko bw'imigati itandukanye, bikaba biterwa n'ubwoko bw'imigati urya. Reka duhere ku mugati w'umweru. Umugati w'umweru ni umugati uryoha cyane, akenshi hakunze kuba harimo isukari, kandi ni umugati uba wakoreshejwe ifarine y'umweru. Ayo mafarine rero ni ifarine zifite carbs nyinshi kuko aba yatunganyijwe mu ruganda, bakayatunganya akaba ifarine nziza. Akenshi ayo mafarine, kurya umugati mwinshi wakoreshejwe ayo mafarine aha umubiri imbaraga nyinshi, ariko awuha imbaraga nyinshi uriye umugati munini. Rero iyo umubiri ubonye imbaraga nyinshi, uhitamo izo ushaka, izo udashaka ukazihinduramo ibinure bigashaka ahantu byibika. Rero kurya umugati w'umweru, niba urya umugati munini, urya nk'utuntu nka tune, udutranche nka tune buri gitondo, urumva ko ari twinshi. Kereka niba ukora siporo cyane ugahita ufata nk'amasaha abiri ukirukanka, ibyo byose bigasohoka. Ariko nimba urya iyo migati tune buri gitondo, noneho ukaba ugira n'ibindi bintu usigaho, ushyiraho nka fromage, ugashyiraho jambo, ugashyiraho shokora, ugashyiraho iki, ni akarusho, uzabyibuha rwose. Hari indi rero migati itari imigati y'imyeru, yakozwe mu bindi bintu, mu yandi magrene. Iyo migati yo ntago ari kimwe n'iy'imyeru, kuko ho akenshi ntago iba ifite carbs mbi cyane, ntago haba harimo carbs nyinshi cyane nk'iyo migati wundi w'umweru. Wawurya, ariko nawo wawurya mu rugero, ukitondera n'ibintu usiga mu mugati. Ntago nujya kurya, ntago urya nka udutranche tune, nanone urafata udutranche dutoya, wafata agatranche kamwe ku munsi, ni urugero tubiri ku munsi tukaba ari utwo, kandi ukitondera ibintu usiga mu mugati, bikaba byiza unawuririye aho. Cyangwa se nimba ari uwo mugati ushyizemo agace ka fromage, ntujye gushyiramo bya bintu majambo, amasosise, hoya, urumva urabushyizemo izindi nyama zavuye mu ruganda, urabubonye karori nyinshi cyane. Umugati si mubi rwose kuwurya buri gitondo, ariko niba urya umugati w'umweru buri gitondo, urumva, kandi ukarya umugati uhagije, urya ugahaga, ntago ari byiza, uzaba uri gutuma ubyibuha. Abakunzi rero b'umugati, mukomeze mukunde uwo mugati, ariko muwurye nk'uko bikwiye. Kandi n'ikindi, si umugati gusa, hari capati, hari amandazi, ibindi bintu byose bikorwa mu ifarini, byose twabirya, ariko tukabirya mu rugero, tukamenya ko bifite carbs nyinshi, bitanga regrisi cyangwa se regreside nyinshi umubiri ukeneye, ari ukumenya ukuntu tubibalansinga kugira ngo umubiri ntugire imbaraga nyinshi udakeneye. Niba kandi ushaka gusobanukirwa n'ibijyanye na carbs n'ibiryo Ibiryo muri makeya, ibiryo warya bikaguha imbaraga nyinshi, bigatuma ubasha gufata ibiro vuba, cyangwa se ibindi warya ntibitume umubiri ufata imbaraga nyinshi cyane, cyangwa se ibinure byinshi. Urebe munsi muri comment na hejuru muri description y'iyi video urabonamo iyo video. Naho utaha, niba utarakora subscribe nturangize iyi video utarabikora, ntibagire gushyiraho like no gupartaja, gusharinga n'undi muntu wese uzi dufite imyumvire imwe, turi kumwe mu rugendo rwiza rwo kubaka umubiri wacu. Naho ubutaha, bye bye.